Ahangaha ni kuri half time aho bona amakuru y'imikino agiye avugwa hirya no hino haba ku mugabane w'Uburayi ariko by'umwihariko tukibanda iwacu mu rwa Gasabo ahavugwa amakuru agiye atandukanye amakuru y'imikino aba agenda avugwa mu mupira w'amaguru muri basketball volleyball ndetse no mu yindi mikino igaragara kandi ikunzwe hano mu gihugu cy'imisozi igihumbi uno munsi rero hagaragaye inkuru yanyuze cyane ku mbuga nkoranyambaga ariko nanone ikaza kumenyekana cyane kuri uyu wa gatandatu aho uyu mugabo wamenyekanye cyane mu itangazamakuru ariko ndetse ari n'umuyobozi n'ubu ngo akaba akiri umuyobozi akini igaragara mu bikorwa by'umwihariko bya siporo kuko nicyo gisata yakurikiye ni Jean Lambert Gatare umunyamakuru akaba n'umuyobozi ubu ngo kuri radio Isango Star numwe mu bakurikiranye cyane Rayon Sport mu myaka yatambutse numwe mu bagabo bazi amateka y'inokipe ya Rayon Sport numwe mu bagabo batangiye umwuga w'itangazamakuru kera ndetse bafatirwaho urugero muri no minsi by'umwihariko numwe mu basesenguzi dufite cyane mu gisata cya sport mu byo rero yatangaje twagiye tunabibagezaho mu nkuru twanditse kuri halftime.rw mwagiye mubibona yuko uno mugabo yibukije amateka abayobozi ba Rayon Sport barimo barashaka gushaka kuhirika cyangwa kuvana cyangwa kweguza Sadate Munyakazi uyoboye Rayon Sport mu magingo ya uyu mugabo rero yagiye mu mateka yandika igitekerezo kuri Facebook cyagiye gisakazo ndetse kinasangizwa abantu benshi kuri WhatsApp ndetse na kuri Facebook byagiye bivugwaho cyane abantu batanga ibitekerezo ndaza no gusoma ibitekerezo bitandukanye twagiye twakira natwe hano kuri halftime akadomo rwa ni igitekerezo cyanditse avuga ati harya hari gere sport tabayemo amashyamba abo bakire ntibari bahari intambara ya muvunyi na Prosper bapfa mata yaguriwe abakinnyi bavi butare Sadate yarahari ngaramba shwana na gacinya bapfa ko bapfa amafaranga yaguzwe kasirye na Diara Sadate yarahari muvunyi aririra hitwa kwa Matina nk'umwana ngo Freddy aramututse Sadate yarahari rwa gacondo watubwira niba na haji mudaheranwa mubeshya inteko rusange muri Alpha Palace ngo boss Alexi muri umuntu wabayingana wakiniye Rayon ngo yemeye kuba perezida tuzabibaze Sadate iki gitekerezo yagiye yandika ni imbarutso y'ibibazo bimaze iminsi bigaragara muri ikipe ya Rayon Sport aho abayobozi batandukanye bayoboye ino kipe bifuza kuba bakuraho cyangwa bakweguza Munyakazi Sadate kugira ngo bafate ubuyobozi rero ibibazo byose yagendaga babaza ni ibyerekana yuko ibibazo bya Rayon Sport byatangiye kera ndetse bitakagombye kwitirirwa Munyakazi Sadate ubu ngubu uyoboye ikipe magingo ya muri ubwo rwego rero ibi byose bimo biragenda biba Rayon Sport iguma mu itangazamakuru bivugwa hirya no hino ni mu gihe dutegereje cyangwa n'ikipe ya Rayon Sport muri rusange n'umuryango mugari bategereje ibyemezo ndetse umwanzuro uzafatwa na RGB aho RGB yabaye inasabye Sadate kuba ahagaritse komite yamufashaga mu bikorwa bitandukanye byo kuyobora ino kipe ya Rayon Sport. Ari n'andi makuru rero arimo aragenda avugwa ni mu kiganiro twagerageje gushaka uburyo twaganira na Jean Lambert Gatare ku murongo wa telefone yabashije kutwitaba ariko adusubiza mu magambo atanu gusa. Ba ndumva nta commentaire nabikoraho ndumva bikwiye kugarukira hariya. Kuba twamenya niba ino Facebook atariye cyangwa ari undi muntu waba wamwitiriye ntago yabashije kukidusubiza kuko yahise ava ku murongo ariko muri rusange nk'uko mwabyumviye nta kindi yifuza kuba yakongeraho bivuze ko commentaire yatanze kuri Facebook ihagije bityo kandi bikaba bikomeza kwerekana yuko abafana ba Rayon Sport benda muri buno butumwa ugereranyije nuko bashishikariza kuyoboka bakabasha kwifatanya na Sadate kugira ngo babashe kubaka ikipe yabo itarangwamo ibindi bibazo na bitoya rero komeza usure halftime.rw andi makuru atandukanye twagiye tuyabagezaho ikambagezaho amafoto agiye atandukanye utasanga ahandi amafoto y'umukinnyi Brian wasuye
ikirunga cya bisoke ndetse n'andi mafoto arimo aragaragara muri Tour de France. Tour de France rero ni irushanwa rikomeye cyane nkuko mu Tour du Rwanda rero Tour de France nayo ni irushanwa rimo rirabera mu gihugu cy'u Faransa mu mujyi wa Nice ejo aho basiganije kuri uyu wa gatatu umugabo uturuka muri leta y'Abarabu akaba ariwe watwaye etape ya mbere. Kora subscribe ni utarayikora ubane natwe umunsi ku munsi. Njyewe nitwa Niyo Nkuru Eric. Amakuru y'imikino n'ahandi wayasanga ngaha turi igicumbi cyayo. Niba bifuza amakuru y'imikino ubusesenguzi n'ibindi byose bitandukanye, uye kora subscribe ujye usura urubuga rwa halftime.rw ibindi wowe uzabimbase. Kuri iyi nkuru wowe sura halftime.rw ubundi wisomere inkuru irambuye twagiye tubagezaho.